ngo mwarimu wigisha mu ishuri rimwe mu mashuri abanza yizaniye umukobwa mu nzu akaboga, none ari kumwaka miliyoni 2. Kishe umuntu yari yaje kugira igitoki. kishe umuntu kishe umuntu Pasi yarahageze. pasi yarahageze baranaryamana. Ariko urumva mwarimu yari afite inzu ebyiri, hari iyo yabanaga na musaza we ku ishuri, hari n'iyo yabanagamo, hari nako hari n'iye yabagamo ku kazi. Aho yabanaga se naho yabanye n'umugore ku kazi niho baje kumusura n'igitoki. Murumva ko baranaryamana, umukobwa arataha, siniteguye byo kuba narongora, bityo yaba agiye iwabo mu karere ka Nyaruguru na wa wundi yari yaravuye Nyaruguru. Ndabyibuka. Umukobwa nawe ati ntaho najya dore waneye n'inda. Ibyo uri kwivugisha naho ibyo uri kwivugisha ngo naba nashye ngo yererere ngo yererere. Abo bakorana ku kazi babwiye umuseke ko hashira akanya mwarimu ku kazi kwa kundi baba bicaye muri salle de prof, bamwe bari kuruhukaho, ngo akaririmbo kari kumufasha kagira gati mbigire nteko yanze gutaha. Twongeye gusoza kwikiye Daily Dates official. Uherereye mu majyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, iburengera bwaryo, umujyi wa Kigali, diaspora, dusuhuza abantu bahuye n'icyorezo cya Marburg ngo kiraha hanze kimeze nabi. mukirabasite ngo nugusya kitangize, kandi ngo Marburg ngo nibi byadanje ngo ni Ebola, ngo ni nka Ebola, ngo igutera umuriro. abasasa bari kubivuga mu ijoro, ngo urayirwara, ngo ugatengurwa, ngo umuriro. Abantu bayihabye, abantu bayitinye cyane. Marburg koga ntaho bari kubwiriza, genda uhita woga intoki neza. ariko iyaba hazaga icyorezo agumva ukuntu nta cyorezo mu bantu gituma abantu boga biyuhagira. Itegeko kundi bavuga ngo haya ngo ibisabwa icyo umuntu agomba gukora kugira ngo yirinde, agomba kwiyuhagira. Abantu bose bakiyuhagira. Marburg nayo abantu bari gukaraba intoki, biracyari ikibazo se. Ahubwo bari no kukubaza ati se sanitizer iri he nyuma yo koga intoki. Ariko se arajya kwinjira mu isoko ati kunyinjiza ndogeraho intoki. Ariko corona ni iryo somo ryabahaye isomo. Ubu ngufata serious icyorezo. Dusuhuze igitumbaraye. Ari mu bihombo muri iyi minsi. Wamenye ibintu cyakoze se? Bindi se? Cyagiye mu nama. Cyagiye mu nama mu Bufaransa. Ibihugu by'ibifrancophonie. Kibonye umusaza. Cyasohotse inama idatangiye. Abonye umusaza se His Excellency. Wacu. Cyasohotse inama itarangiye. Batese gitumba. Batese gitumbaraye. Bite. Kugenda. Kwa ruje mu nama irarangiye. Inama wajemo bigenze bite? Atashwe. Ntabwo n'abanyicaye. Intare ubwo se ni nko kuvuga. Intare se yakicarana n'imbeba. Byakunda. Ariko yamenye ubwenge. Ariko yamenye ubwenge. Yari gupfa. Hano rero hari indirimbo baririmbye ngo kishe umuntu. Igitoki. Igitoki kishe umuntu. Ni igitoki harya? Igitoki. Igitoki kishe umuntu. Arapfa baramuhamba
kubera uburyohe bwacyo mama we kiragahora n'umunyu n'amazi kiragahora n'amazi. Indirimbo ni yaryari? Indirimbo karanyuze. Igitoki cy'ishomo indirimbo nayuzi. Ubu ndaza kuyishaka. Hano rero ngo igitoki cyisha umuntu. Igitoki se kandi i Nyanza hahandi mu karere k'amabara. Ariko irantara tuzayibatiza ni w'amabara. Nukuri kw'Imana. Ase urarinda intara yose raziriki. Inyanza. Nyanza yonyine. Nyanza yonyine. Kikamwica gite? Ngo umukobwa arasaba mwarimu miliyoni 2 kugira ngo ave mu nzu ye. Rero umuntu umukobwa agasaba mwarimu miliyoni 2 kugira ngo ave mu nzu ye. Uyu mwarimu umwigisha. Teka ngo mwarimu wigisha mu ishuri rimwe mu mashuri abanza yizaniye umukobwa mu nzu kaboga, none ari kumwaka miliyoni 2. Kisha umuntu yari yaje kugira igitoki. Kisha umuntu kisha umuntu akira. Kisha umuntu koko cyaramwishe. ngo iminsi baye 12 mwarimu wigisha muri rimwe mu mashuri abanza yo mu murenge wa Busasamana hahandi Nyanza mu karere ka Nyanza. Epfo hari Busasamana mu mabara mabara abana n'umukobwa mu nzu. Ariko avuga ko atamwishimiye. Uwo mwarimu ngo ntabwo amwishimiye kandi yaramwizaniye bamaranye iminsi iyo 12. Hari ukuntu buranga igitoki ukirya rimwe saa 6 ndabyumva ukakirya utashye muri pose ukakirya kirarikitse ukajyaho nijoro wataha ukakirya. Ngaho reba nawe kuri igitoki iminsi 12 mwarahwanye. Bamaje kugihaba uvuga ati renda reka nzane n'agaceri kamhindure indyo. Mu nshuti zuriya mwarimu zabwiye umuseke ko aho yigisha muri kaminuza, aho yiga muri kaminuza we n'umunyeshuri dore ko yiga nakora yigiriye umugisha. Yabanaga mu nzu n'umuhungu, none uwo muhungu aza kumurangira mushiki we. Pasi yagatsi. Hari ukuntu tugikina football tutaraba abasaza. Hari pasi hari umuntu guha pasi ariko y'ishoti. Iyo pasi ishobora kuza ku mutwe wajya gushyiraho umutwe barikaba yanagutwara umutwe. Ifite imbaraga ariko hari na pasi mbaguhereza ukagira ngo ubu nizo pasi n'injya zitangaga. Wigeze ukina football 11 11 yanjye yararyanaga bayita 11 umukuri 11 kuri 11 rwa kuri 11 ukinisha ihe injyo ukinisha indyo gurya nibyo neza mbaga nkubeshya nibyo nabyumvisha komeza urumva kuri 11 hari pase natangaga ku buryo iyo pase yaragendaga ni iyo pase urumva nubwo utashyiraho umutwe yabaga yijyanamo. Ni ya pase nyine y'umunyerezo. Ni ya pase y'umunyerezo. N'ubundi niyo utakoraho cyagiyemo. Wakoraho utakoraho gusa nk'umwataka abakeneye ibitego byinshi. Hari ukuntu akoraho kugira ngo igitego kimwitirirwe, ariko n'ubundi igitego kiba cyagiye mu izamu. Ari na mpamvu bayita assist. Nuko gukorezaho y'amazi. Ubwo umuhungu se assist ayibona, umuhungu abahaye mwarimu assist y'agatsi y'amazi imwe yijyanamo yamushikiwe ku maraso.
uwo mwarimu yatangiye kumutereta aramwinjirira. ese ibyo bambwiye nibyo? Ariko se Pasi se yariyo? Pasi umufiririzo nziza cyane, munyererezo. Mwarimu ariko se aramutereta bite amakuru. ako nawe nimbangutse. Nabonye musaza we yagushyize kuri statasi nakwishimira. niho nakurabutswe bwa mbere. Narakubonye numva inzoka. Iragize. Numva inzoka irazamutse. Numva irakunyishyuje. Akaba igitoki yasize mu rugo. Ariko se wanzanzaniye igitoki? Inde? Mwarimu. Wazanzaniye igitoki. Ko muburya nkikunda. Ko nyikunda. Ndagikunda kubi. Nakijya kuhera kwa mbere kugeza kwa kangahe? Icyumweru cyose. Nyirigitoki. Kambere umukobwa araza. Pasi yarahageze. Baranaryamana. Ariko urumva mwarimu yari afite inzu ebyiri. Hari iyo yabanaga na musaza we ku ishuri, hari niyo yabanagamo, hari nako hari niye yabagamo ku kazi. Aho yabanaga se naho yabanye n'umugore ku kazi. Niho baje kumusura n'igitoki. Murumva ko baranaryamana. Umukobwa arataha. Umukobwa yari yiteguye akazi. Umukobwa yaje gahunda ari gahunda. Pase ngwino usure. Ariko se ubundi yari yiteguye. Nuko muri uko kwezi nabwo wa mwarimu yasabye umukobwa kuza kumureba. Ndumva nkumbuye igitoki. Biture niba cyareze. Ngwino dukandakandeho. Undi umukobwa araza. Ntiyabyanze ku nshuro ya kabiri. Umunsi wa mbere bararyamana. Mwarimu asaba umukobwa gutaha, maze umukobwa aramubwira ati bundetse ni pause nzataha ejo. Umukobwa mwarimu ati ariko se watashye ati amasaha yarageze. Byari iby'umunsi. Umukobwa ati buretse nzataha ejo. Bukeye mwarimu asaba umukobwa gutaha, umukobwa nawe ati reka sinaha nararongowe byararangiye. Shore ebyiri zose. Umukobwa ni umusazi izina ry'Imana. Igitoki kiryaho uzi ko kidashira. Umuhungu asubwo we yarisabira ku munsi. We yishakiraga kuza akaryaho icyo ashoboye. Umva ati ngaho taha. Ninkeneye ikindi nzakubwira. Kambe ndeba no kuri twa kawunga. Burya ngo no kubugari indyo mwigira iki? Indyo mwitera bwaki. Ndabyumva. Niyo yari principe ya mwarimu. Urumva niko yabigenzaga. Umukobwa ati nararongowe. Byararangiye. Mwarimu namubwira ko atiteguye. Nge siniteguye kurongora. Ibyo kuvuga ntashwe. Ibyo uvuga izo ndirimbo uri kuririmba. Iyo ndirimbo ni akangaye mu gitabo cyo kuramya no guhimbaza Imana. Uzabaze. Njyewe mwarimu uryahamye. Yarigishaga nuko. Siniteguye byo kuba narongora. Bityo yabagiye iwabo mu karere ka Nyaruguru. Na wa wundi yari yaravuye Nyaruguru. Ndabyibuka. Umukobwa nawe ati naho najya dore waneye ninda. Ibyo uri kwivugisha naho ngiye. Ibyo uri kwivugisha ngo naba nashye ngo yererere. Iyi ndase kweta tubane. Emera. Umukobwa mu gukomeza kwinangira, mwarimu yarabyutse agiye ku kazi, asaba umukobwa ko yabyuka akajya guhaha.
mu ikaritsiye. Se kuryamye ntabwo kuryamye nta nubwo turya. Reba ukuntu uzana. Icyo gihe mwarimu arafunga bajyana mu ikaritsiye, maze mwarimu asigira urufunguzo uwo mukobwa ariko rutari rwo urw'inzu. Trick agira ngo abone uko amucika. Trick. Umukobwa ageze ku nzu afunguye biranga, urugi ruranga. telefone hamagaye mwarimu ari gerwa ati se nanjye simufata igitoki cyawe naragihaza. Inzu ya idadi. Maze umukobwa ahita amusanga ku kazi. Umwarimu yari ari kwigisha. Urabeshya. Mwarimu ari kwigisha ari imbere kuri classe. Bonjour classe. Uno munsi tugiye kwiga kuri we koma y'urufunguzo rutariho. Mwarimu nawe kugira ngo bamucishemo ijisho ataki nari nibeshye. Umugambi urapfubye. Ko ari ukugenda umukobwa yagera ku nzu yabona urufunguzo atari rwo, ibyo yagiye guhaha akabisigaho, umukobwa agataha. Akavuga ati n'ubundi uyu muntu ntanshaka. Ariko umukobwa we yari yaje kurongorwa. Icyo cyo cyamusanye. Umukobwa agiye komanga mu mwarimu mu rwego rwo kugira ngo bagenzi be batabimenye, ahitamo urufunguzo aravuga ati nari nibeshye. Naguhaye rwo gute? Igitangaje mwarimu yari yamuhaye rwo akabata abikamo ibitabo bidahura. Ndabyumva. Ibaze nawe mwarimu uwo munsi yaragiye gutanga uburezi budafite ireme, ko yaragiye kwigisha ibintu akwe mu mutwe adakwe mu gitabo, ko ibitabo bye byari bifungiranye. Kwigisha ni system urabafindafinda, nukuza akabafindafinda umunsi ukarangira. Mpamvu amanota yabo n'ayabagereranyije arabagereranyije nuko hashize iminsi 8 kabagereranyije kandi ko kabagereranyije naga bashimishije. hari ikigo ngo cyitwa GS Kabeza kiri Ngoma, hitwa Kabasani haturanye n'irimbi. Kabasani urabona cyagiye muri primaire ukuntu babazaga ngo babaraga ngo 5 6 7 8 muri primaire kugeza bagezaga kuri 42. Guhera kuri 5 kugeza kuri 18 ubanza umuhungu yabaga yatsinze, guhera kuri 5 kugeza kuri 20 umukobwa yabaga yatsinze. Ntago banganyaga. Kabasani uwa mbere yakuzaniraga 30 directeur yarasereburaga. Tibatsinze 30 uwa mbere yizaniye 30. Ubwo hari n'ababifite 5 kandi 5 barabaga watsinze neza, babaga umuhanga. Guhera kuri 30 kugeza 42, guhera kuri 40 kugeza kuri 42 babaga baje muri ibikosora. Ariko ibintu bikugenda binakosoka. Kese nazo zisigaye zitsindisha biseriketse muri secondaire. Hashize iminsi 8 mwarimu bimaze kumurenga yaje guhamagara inshuti ze n'inzego z'ubuyobozi ati ibintu bya muri kariya gace, azibwira ibyo yahuye nabyo, maze umukobwa we avuga ko naho yajya yarongowe yarangiye yanatewe n'inda. Hano mari nk'umugore, hano ngiye mari nk'umugore, si mari nk'umushyitsi, ahubwo mbakiriza iki? Ntacyo mufata. Hano hari agafanta, amazi. Hari fanta, hari amazi. Umugore yari yakiye mu rugo. Tihara hepfo kwa Karori hari n'agashera nabazanira. Kwa Margarita hari n'agatobe. Murafata iki? Muhitemo. Ariko nawe yari yahuruje inzego zose. Mwarimu yari yahuruje inzego kandi ari wowe wihuruje igitoki. Yizaniye igitoki. Ntagutera ibintu warangiza ugashaka kubikuramo gute. Maze abo bantu bababwira ko umuntu abana n'uwo yishimiye nta mpamvu yo kubana n'undi ku gahato. Iyo nama abantu babagiriye bati rero mwabana mwagira iki? Ntishimirane ko ntabwo mwabana mudakundanye.
mwarimu hebera urwaje. Umusaza w'umuntu yaguhaye pasi uvuga ko umukunzi. Yego. Amubonye kuri stati ngo bwa mbere. Ushituraho akanyama bwa mbere. Birakunda. Bwa kabiri. Birongeye. Yanateye akabuto. Kari kumera mu nda. So ubundi wihakana utugo. Kutari umugabo. So bamaze kuba umugabo. Mwarimu yavuze ko n'indaya bayihonga. Yemera ko ku munsi 8 amaze akwiye kumubabarira akamuha 10,000 ya buri munsi. Yose amgo akamuha 80,000. Ubwo bagiye mu biciro. Umukobwa nawe ati indaya irarongorwa. Ariko indaya ntiteka, indaya ntisasa, indaya ntikubura, indaya ntikoro. Ibyo uvuga ni ibiki? Ibyo wasinze. Ingingo ku ngingo. Atayo sinayemera. Cye kumpaye amafaranga angana na 2,000,000 nibwo nagenda. Umukobwa mereza 1,000,000 hunga ebyiri. 2 nigende. Ntaribi. Koga no murakari. Ntagabaho. Mwarimu yamwejeje ko ayo mafaranga 80,000 n'ubundi azakomeza ari bumuhe 80, n'ubundi akazakomeza kumufasha aho ari hose. Ahari hose se mu buhe buryo? Ariko batiteguye gushinga urugo kandi niyitegura neza azamurongora mu buryo buzwi, ariko umukobwa ntiyarikozwa. Ibyo simbyumva. Ibyo ariko nibwo tutiteguye. Witeguye iki? Turarya saa sita, turarya nijoro. Iminsi 8 umuntu aba amaze kubona situation. Yego. Turarya saa sita, turarya nijoro. Kacyayi urajya ku ishuri, urajya kwigisha ukanyweye. Duciri turimo. Saa 11 urapfura kan. Saa mu rukere. Ndabyumva urye ku gitoki. Narya ku gitoki. Umushyushyu. Kumuyi. Urasa no mushyushyu. Nakaraye nyine. Nose nijoro uya ntimi. Nakurukere. Nakurukere. Nuko aramwihakana. Nagatoki kurukere nakaryoha gute? Umugabo nawe yari yaciritse 80 ku minsi 8. Mwarimu yakomeje kubana nawe. Yaremeye aravuga ati sundi ubu ngirene. Gusa abo bakorana ku kazi babwiye umuseke ko hashira kanya mwarimu ku kazi kwa kundi baba bicaye muri salle de prof. Bamwe bari kuruhukaho ngo akaririmbo kari kumufasha kagira gati mbigire neko yanze gutaha. Mwarimu ngo ndirimbo imufasha yitwa ngo mbigire neko yanze gutaha. Niryo zina. Niyo ndirimbo iri kumufasha. Ntacyo afite cyo gukora. Mwarimu yaje kwigira inama yo kwirarira ku nshuti ye. Navuga ati sindusubiramo. Nashatse noneho aho bigeze. Sindusubiramo ku nshuti ye y'umusore. Icyo gihe umugore arara amushakisha abwira abantu ko yabuze. Umugore yabuze umugabo we ari. Maze abandi bahamagara uwo mwarimu mu gicuku bamubwira ko nubwo yihaye guta inzu uriya mukobwa nagira icyaba abiryozwa. Maze mwarimu yitwikira igicuku arataha. Igicuku cyose. Niko kujya mu nzu araryama. Yewe ndasetsa ariko simusetse. Nukuri pe ako birasekeje. Yahunze urugo biranga burundu biranga. Agomba gusubirayo. Ako yari yashatse mwarimu ngo yari yicaye yumva umukobwa ari gusaba nyina kugurisha isambu. Iki? Kugira ngo bigende bite? Kugira ngo ze yubake urugo. Umukobwa yagiye kugurisha isambu iwabo.
yabwiye umukobwa abwiye nyina ati gurisha isambu maze mumpe amafaranga tugure ibikoresho byo mu nzu. aho umukobwa we ni gati abwira mwarimu ko amafaranga yafite, gusa mwarimu akifuza ko umukobwa yamuviraho. Mwarimu ntiyamushakaga. Uraza kumva impamvu mwarimu atamushakaga. nuko hari amakuru twakiriye kuri ya mwarimu yavuye ku ishuri yigishagaho aza mu rugo avuga ko agiye kwimuka, maze umukobwa ntiyamwemerera, bahera ko bararwana. hajemo se n'imirwano? mwarimu yashatse kwimuka umukobwa turayimuka ujyayo. urajya he? yaraje gutwara utuntu? rimuka ujyayo. yaratashye rya joro ejo ati ntabwo ibintu nabyihanganira pe biranze ndimuka njye ndagenda. umukobwa turajyayo. barakubitana hama hamwe. mwarimu ati ngashyiraho igipfunsi, umukobwa ati nawe njyewe iwacu ni Nyaruguru. gipfungumi turarinzwe. ati nanjye ngomba ndakuramo nagahita yote ageta yuti. ushaka kunzanaho ibintu bya negativity ntabwo twumvikana, twarwana bugake. gusa mwarimu hakaba amakuru ko yashatse kuva mu karere ka Nyanza ahunga. ikigeragezo cyamubanye ikigeragezo, ashaka no guhunga ariko agasanga yahita atakazi. ya mafaranga yari ari gukoresha azabura ntagenda. umukobwa we avuga ko aho azajya bazajyana kuko yifuza kuba umugore we, kuko yanatewe inda. naho gucikira afite baramufite. ubusanzwe ngo umukobwa akora ubucuruzi buciriritse. ubwoheza kwibaza. kandi ubucuruzi buciriritse ahantu hose burakorwa. ati rero mwari kwita tubanye. muri make umukobwa arashaka kubaka bya nyacyo, kuko ubucuruzi buciriritse ntabwo ari ukuvuga ngo ni butike ngo ndayimura. ni butike barayigendana. ibase inuzi nta. ariko mwarimu ngo yanateye undi mwarimu inda ubundi. niyo mpamvu mwarimu ni umunyamafuti yakundaga undi mwarimu mugenzi we. yashakaga ko umukobwa asohoka, noneho mwarimu mugenzi we nyine banahuje bazajya babyuka bagakaraba bakajyana ku kazi bagatahana umushahara ukinjira mu rugo, ibintu neza bigenda neza. byari uburyo bwiza, byari na byiza iyo biza kumubera uko, ariko yari yakoze ikosa. gusa ariye njye mbona mwarimu nta kosa yakoze. arutera ahandi. yari yagize umugore iminsi 8. mwarimu yateye imbuto ni nyinshi. yaruteye kwa mwarimu mugenzi we n'uriya. kandi uriya yajeje kubaka. oya urani kwa kundi rumwe yajeje gupfurwa. ni we muri we kurumva ni pasi yahawe na musaza. tekereza bura musaza yarambwira ati nuzahavuza we yaramurabuye amubwira ati menya ubwenge. hari abakobwa, hari umukobwa ugira gutya akagwa ku muhungu ufite ibiceri. wenda bataranakoze ubukwe. nyina agahita amubwira ati wa mukobwa uzazana ubucucu ukava kuri uriya musore. kwita kubwiriraho ntuzaze hano uzashaka ahandi ujya. ujya agahita kubwiriraho nawe ukibwirira. ubu nyamwarimu abarimu basigaye bafite ibiceri cyane, kandi noneho ku mafaranga ahoraho bajibona buri gihe. umushahara wabo uza neza, urase bajya babatindira. leta si umubyeyi. umubyeyi si agabura ku gihe. yigisha segonderi harya amashuri abanza. ako sha yakunze akanyama cyane nawe.
ntabwo mwabaho numvije umwarimu w'iniga nindiga so ubona mwarimu pfura ariko ntugapfure cyane se apfuye hamwe ateye inda apfuye ahandi ateye inda iminsi 8 man kadushimira abadukurikiye bashimire kubwira n'abahungu ega biri Selemani ari igihungu wabona iyo story uri kumva uko ari n'undi uyifite ratareka amabwire kuri kw'Imana reka mbabwire kangira inama basore mbagira inama urumva ngi inama yanjye nagira abajene bagenzi banjye mujye mupfura utwana sha iyo niyo nama bahaye iyo nama buriya nubona impamvu uzabona umugabo agaruka mu twana urumva nuko ibyo bintu mu busore bwe aba atarabikoze noneho akagaruka kumva uburyohe bwabyo yararenze inkondo ariko mu gihe ubyirukansa mukabijajara mukabyivurugutamo ukabivamo bivuyemo birashoboka ubaka urugo rugakomera birashoboka birakomeye wigeze ubikoraho ibyo byo uri kuvuga ibi nyine uri kubyumva wabikoze cyane sibyo urabikora tu ugeze igihe ubivuyemo byabayeho nyine we byakubaye urareka nkubwire urumva hari ukuntu abasore ajya kubwira ati akameze gutya kariya akaba ari kabi akameze gutya abazi urumva wowe iyo abameze gutyo utabagizemo uri umugabo uravuga ati ariko se ndi vipi kanjye njya ku niyo mpamvu bino bintu bitanacika burakugira uzagenda ahantu hose nubura ahantu hari rogi bibaza izo rogi zikorerwamo iki zirarama abakerarugendo se abaturage ndashaka kuzashinga rogi karakantu karakunze numve ko nzabona abakiriya ndashaka kuzashinga rogi urumva nzajya naka indangamuntu ku muhungu n'umusore n'ikarita umuhungu n'umukobwa nake karita y'abashyingiranywe nta muntu wakwinjira muri hoteli njye izo rogi zanjye nta muntu wayizamo kandi ko bashyingiranywe ku ameza imbere y'igitanda hazajya haba hari bibiliya n'igitabo cy'indirimbo yego mubanza kuririmba indirimbo imwe yo mu gitabo mugasoma n'umurongo umwe wo muri bibiliya bihishe ikintu mukabona gukora ibyo mukora bitari ibyo rogi yanjye ntuzayinjiramo kuzabona abantu bakuru ni nk'abantu bibazaga ngo hoteli ya ADPR tuzi ko muri hoteli abantu benshi bajyamo bagiye gupfura pisine ahantu baba bambaye utuntu ntabwo wajya kogana ingutiya ADPR iriya pisine ADPR bizarangira bihindutse numvishe inkuru ngo abagore basigaye bemerewe kudefiriza oya iyo na ADPR yo mu Burundi ari riri kuvugwa ibyo byari ibinyoma iki reka nkubwire ibyo nabwiwe amapantaro kudefiriza umusatsi ngo hari n'utundi tuntu nyine bari kugenda batorera n'abapasiteri barabyivugira ubwo ni ubuhamya guturukaho oya mwirebe kurondogora ni mwirebe ariko ibutsa abantu gukora subscribe, like, share na comment ukora iki share ku bantu bose bishyira mu mutuni aho hasi ushaka gukora akantu buriya ari igihe nimero turimo murakoze cyane.